muri intara yacu y'amajyaruguru haracyari inzitizi ko kuzi nibibazo bibangamiye umwe n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda twagize umwanya rero wo gukora isesengura kugira ngo tumenye ni biki koko bigihari bibangamiye ubwo bumwe bibangamiye ubudaheranwa tuza gusanga umuntu yabishyira mu byiciro bitandukanye mpere nka mu karere ka Gicumbi aho twatangirije ibi biganiro bya ndo munyarwanda hari cyari ibibazo bikomeye cyane byo guhakana no gupfo bya genocide cyane cyane aho usanga hari bamwe ndetse bikagera mu rubyiruko bikagera no mu bayobozi no mu bihaye imana bakigisha bakivuga ko habaye genocide ebyiri teoriya double genocide ibyo ugasanga bibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda kandi ugasanga nizo nyigisho zabo ziragira zirasenya aho igihugu cyari kigeze hari kandi amashyirahamwe ibimina n'ibindi usanga byubaka bihereye ku matsinda kw'abantu bavutse aho bakomotse imiryango imigari yumva ko ishobora gushyiraho amashyirahamwe yabo ndetse n'inzego zifata ibyemezo zisimbura inzego zashyizweho na leta ibyo nabyo biragenda bigaragara tukabona n'ibindi rero umuntu yakwita ko ari bishya usanga tuvuze nk'aha baduhaye urugero rw'abitwa abasuka twasanga mu murenge wa Giti bose bafashe umunsi umwe bagakora urugendo bavuga ko bagiye ku gusimbura mukuru w'umudugudu ibyo rero ni ibibazo tugenda tubona ariko bidakumiwe hakiri kare byaza kuba ibibazo binini bigasanga bidasenya cya gipimo mino umwe aho zitwereka muri iyi nama ko ubumwe bwacu bwari bugeze ku gipimo gishimishije muri urwo rwego rero twatumiye iyi nama kugira ngo ibyo bibazo byose tubisesengure cyane cyane ko twarimo dusoje uku kwezi k'ubumwe n'ubudaheranwa tubisesengure hanyuma bihabwe n'umuti bikemurwe bihereye mu mizi ibi ni ibyaha bihanwa n'amategeko ese haba hari abo mwafashe bari mu nzego z'ubutabera ibyo byarakozwe rwose kuko ngira ngo imwe mu myanzuro ni uko nk'ubuyobozi tutagomba kurebera ibyaha nk'ibyo harimo ibyaha byo gupfobya no guhakana genocide ni ibyaha bihanwa n'amategeko ibyaha nk'ibyo rwose hari ababikurikiranweho kandi n'ubuyobozi twese twafashe ingamba ko tutagomba kubirebera abafatirwa muri ibyo byaha rwose bagomba gukurikiranwa ubu musaruro rero mwiteze muri ibi biganiro ni uwuhe murashaka ko bigenda gute umusaruro wa mbere ni uko abantu baganira ku bibazo byabo bafite koko ku bibazo ku buryo buri twavuga bw'umwihariko buri karere kakagira ibiganiro byihariye kuri bo ndetse ibiganiro twifuza ko bizanamanuka bikagera no mu nzego zose mu mashuri mu nsengero abantu bakabiganira ariko hakabaho kubwiza nyakuri no gushaka uburyo twese twashyiraho hamwe ni ibiganiro kandi twateguye nyuma y'inama twagiriwe n'umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo yasuraga intara akatugira inama atubwira ati nimushyira hamwe rwose intara umuvuduko yari ifite mu iterambere noneho uzarushaho kwikuba kabiri umusaruro rero umwe mu misaruro twiteze ni uko ibiganiro nk'ibi biratuma abatuye intara barushaho gushyira hamwe kandi noneho umusaruro ukaba ko gushyira hamwe bizatuma n'iterambere rindi ku ruhande ryihuta mu buryo dushaka twifuza hari umubare waba warafashwe imibare ngira ngo ibiganiro birakomeza inzego z'umutekano mu kanya ziraza kubaha imibare ku buryo rwose hari abafashwe hari n'abandi bagomba gukomeza bagakurikiranwa ariko nk'inzego natwe tukanakomeza kwigisha cyane cyane nk'aba babyiruka kugira ngo batazagwa muri uwo mutego banamenye ko hari n'ibyaha bihanwa hari n'abo muganira ukumva rwose ntihari babizi ko n'ibyo barimo ari ibyaha bihanwa